murashaka kumenya ukuri hari n'umustari imana yanyeretse w'indirimbo za gospel na ugiye kuza muri ibi bya amisi na gusobanura byagenze ute bigiye kugenda gute oya gye ubwo ndasaba imana ngo imana izamba bare ntize ntibizangireho kuko imana yanyeretse ibintu bikomeye mu bastari imana yanyeretse yirara mu bastari abakobwa b'abastari kazi abakobwa b'abamisi kazi n'abarangije manda zabo z'abamisi abo ngabo abo ngabo abo ngabo imana itangiye kubiraramo imana yabye ngo igiye kugaragara ukwiri bahinyu imana nabona ngo umuntu afite kashe nk'iya noteri atera muri izo kashe atera muri izo mpapuro mu yandi magambo bivuze iki uwiteka n'abanoteri uwiteka binjiyemo abantu b'abanoteri b'imbeho abanoteri bagenda bakora ibintu by'ubujanja janja ariko imana yambwiye ngo ikoze umukwa mu masteri kandi yinjiyemo bamporiki akimara gusaba imbabazi yanze kuri Twitter agisaba nyakuba prezida imbabazi ndetse n'abanyarwanda muri rusange abantu bagiye bandika comment bavuga ngo imbabazi z'uwiteka ndetse n'ababifite mu nshingano zikubeho abandi bati numunyafu w'Imana abandi bati Imana ikugirira ibambe nakibaza ngo ese nta kintu Imana iraguhishurira kuri bamporiki Edward Impemuro TV iki ni gihe cyawe cyo guhembuka nawe ugahembura abandi reka nongere mbasuzura mba ikaze mbifiriza amahoro y'Imana ahantu hose muherereka twizere ko mumeze neza cyane niba ari mu gitondo nize ko uyu musubizo kukubera mwiza niba ari nimugoroba kandi nize kuribuze kugira ijoro ryiza iyi ni Impemuro TV ni gihe cyo guhembuka kandi ugahembura abandi nge nitwa afite hari mba ndi kumwe naho ari kuri kamera uyu munsi rero ngize umugisha wo kubana na Pastor Claude ku Impemuro TV uyu munsi Pastor tugwa ikaze urakoze cyane yes ashimwe yes ahimbazo amakuru kimumeze muti amakuru ni meza turashima imana imana yaturinze imana ishimwe cyane amen amen yego haracyeho imisi tutabana ku Impemuro TV ariko uyu munsi twongeye kukubona n'umugisha tugize ya uyu munsi turabonanye ndimo nditegura kujya gusengura abone turi ku cyumweru muri iki gitondo niyo mpamvu ndimo ndajya ibugesera ku rusengero hanyuma ubu niyo ngiye kujya kubwiriza hari ikintu imana irimo iragenda ikora ku buzima bwanjye muri iyi minsi sinzi niba washoje intro se cyangwa warumbwiye ngo ugiye gusemura ugiye gusenga ugiye gusenga nsongiye kusenga ngiye kubwiriza cyangwa se guterana no kwigisha ijambo ry'Imana yego aha cyo wende reka tuvuge ngo use kugira amateraniro meza ndetse n'abantu badukurikiye bose tubabwire icyumweru cyiza murakoze cyane yego pastor reka tubasabe mu dusengera imana kugira ngo tubone ukuntu twinjira mu kiganiro cyacu data twese uwera wa Isiraheli imana ikomeye imana igira neza ducishijwe bugufi n'ijambo ryawe uri mwiza uri abakirano kubira amaso bagutegereje izina ryawe witwa ndiho kandi uzahora hiteka ryose narakubonye ubwo byari bikomeye mu bihe bitandukanye hari nabandi bakubonye bari mu rufunzo hari nabandi bakubonye bari mu miringoti hari nabandi bakubonye bari mu mashyamba hari nabandi bakubonye ubambutse inzuzi batari bazi koga bigisha koga hari nabandi bakubonye ubakiza impanuka z'amamodoka zigwa munsi y'umuhanda bakavamo ari bazima mwami imana kuba abo bose batarapfuye cyangwa tukiriho suko twarushaga abandi ubwiza bamaze kugira hacecekerwa ahubwo ni imbabazi zawe n'ubuntu bwawe niyo mpamvu turi ku Impemuro TV kubwira ijambo ryawe n'icyo tubwira ubuhanuzi bwawe muri iki gihe gisa nk'iki mwami imana ndagushimiye rero uyu wese ugiye gukurikirana impemburo mwami imana umuhe guhembuka kandi namara guhembuka hembura abandi kukuri imana utangira ubuntu kugira ngo dutangire ubundi kandi izina ryawe witwa ndiho uzahora hiteka ryose Jehova Rafa Jehova Shalom El Shaddai Adonai Elohim Tas Lebo Sakete urakoze Kristo urakoze kubyumva no kubikora ni mu izina rya Yesu Kristo senze nizeye ku bantu bose bagiye kudukurikira mbasaba uyu mugisha kuri iki cyumweru amen amen Pastor uyu munsi ndaza kugaruka cyane ku buhanuzi kuko umaze kumenwa umwe mu bapasiteri bahanura ibintu ntibimare kabiri bigahita bisohora abantu basigaye bakwitondera ku buryo abantu bavuga ngo ikintu pastor ambwiye pastor Claude ambwiye sinshobora kukirengaho abantu urumwe mu bantu bari guhanura ibintu bikomeye cyane kandi bigahita bisohora wenda turaza kubigarukaho cyane ariko reka mbanze ngusabe ugire ijambo utubwira ryo gufungura kino kiganiro cyacu ya urakoze cyane Yeremiya igice cya mbere umurongo wawo wa kane ngusomere Yeremiya igice cya mbere Yeremiya
Yeremiya igice cya mbere yego uhere ku murongo wa kane haravuze ngo nuko ijambo ry'Uwiteka rinzaho riti nakumenye ntarakurema mu nda ya nyoko Imana yamenye itarandema mu nda ya mama nawe yakumenye itarakurema mu nda ya nyoko unyitegereza kandi nakwejeje utaravuka kandi yatwejeje tutaravuka gushyiraho kuba umuhanuzi uhanurira amahanga inshyiriraho kuba umuhanuzi uhanurira amahanga yose kuri kamera y'Impemburo TV Nuko ndavuga nti Nuko Imana iravuga iti Nyaboneka nyagasani Yehova Nyamuneka nyagasani Uwiteka Mana Yehova Dore sinzi kuvuga Dore ntabwo jyewe niyo nzima Claude nzi kuvuga Ariko Uwiteka arambwira ati Ariko Uwiteka yaje arambwira ati Wivuga uti ndi umwana Wivuga uti uri umwana Kuko abo nzagutumaho bose uzabasanga kandi icyo nzagutegeka cyose nicyo uzavuga Kuko abo nzagutumaho bose uzabasanga kandi icyo nzagutegeka Icyo nzagutegeka Tos ni kuzavuga. Ntukabatinye kuko ndi kumwe nawe. Ntukabatinye niyo nzima korode kuko ndi kumwe nawe. Kugira ngo nkurokore. Kugira ngo Imana indokore nawe ikurokore. Ni kuwiteka vuga. Ni kuwiteka Imana ivuga. Haleluya. Amosi gatatu umurongo wa gatatu n'uwa karindwi. Amosi gitabo cya Amosi ibice bitatu umurongo wa gatatu n'uwa karindwi. Umurongo wa gatatu n'uwa karindwi. Aravuze ngo mbese impanda yavugirizwa mu mudugudu abantu ntibagire ubwoba. Hera kwa gatanu hera kwa gatanu kwa gatanu navuze ngo inyoni se yagwa mu mutego uri hasi kandi udatezwe mbese inyoni yagwa mu mutego uri hasi udatezwe umutego w'umushibuka washibuka ari ntacyo ufashe mbese umutego w'umushibuka wapfa kwishibura nta kintu ushibukanye ngufate mbese impanda yavugirizwa mu mudugudu abantu ntibagire ubwoba mbese impanda yavugirizwa mu mudugudu abantu ntibakire ubwoba hari ibibi byatera umudugudu w'iteka atari we ubizanye hari ibibi byatera umudugudu w'iteka atari we wabigizemo uruhare nukuri uwiteka imana ntizagira icyo ikora itabanje guhishurira abagarogo bayo babahanuzi ibihishwe byayo nukuri uwiteka imana ntizagira ikikora na kimwe itabanje guhishurira abagaragu bayo bahanuzi ibihishwe byayo Amen. Ayo ni nayo magambo Imana yavuganaga na Aburahamu kera nitangiriro kuko Aburahamu Uwiteka ashaka kurimbura Sodomu na Gomora Imana yaragiye ibaza Aburahamu Imana iganira na Aburahamu Aburahamu abwira Uwiteka ati I Sodomu habonetse abantu 50 warimbura umudugudu wa Sodomu Uwiteka sinabarimbura babaye 40 sinabarimbura 35 sinabarimbura 30 sinabarimbura 20 25 15 10 sinaharimbura Bibiliya ivuga ngo I Sodomu ni Gomora harokotse Loti n'abakobwa be bangahe babiri so babiri mu yandi magambo bishatse kuvuga iki rero kubera ko umugore wa Loti we yatekereje ubutunzi y'abantu bari batunzi atekereza inzu tekereza amamodoka atekereza ingabia atekereza intama atekereza inka mu mafamu atekereza ibifaranga ku makonte nyirango makonte cyo gihe ntiyabagaho babikaga bahunikaga amafaranga mu nzu ariko yibutse ibyo bari bahungiye ku musozi so wari umugore arahindukira ahinduka inkingi y'umunyu hari abantu benshi muri iyi minsi bahindukira inyuma kubw'ubutunzi bahindukira inyuma kubw'icyubahiro cyabo badashaka kugira ngo bahindukire kubw'ijambo ahubwo bahindukira kubw'ubutunzi bahindukira kubw'icyubahiro bene abo ngabo bazaba nka mukaroti wahindukira akareba inyuma hanyuma agahinduka inkingi y'umunyu mu yandi magambo bivuze iki Imana igana na Aburahamu iramubwira ngo aba naba babonetse sina bagira ku mubare w'abantu batanu muri Sodomu barabura Loti n'abakobwa babiri bonyine baba aribo barokoka Loti aganya n'Uwiteka kubera iki Sodomu habonetse abagabo b'ibigoryi bene abo bagabo b'ibigoryi baraza bari baragenda bashaka binjiye no kwa Loti baragenda barakinguza bati Loti zana abakobwa binjiye hani wawe kandi barabamarayika b'Imana binjiye mu rugo kwa Loti baragenda bari bafite uburaya bwinshi bari bafite ubuhehesi bwinshi biyobwe ngo nuko baragenda bakirana na Loti baravuga bataba abakobwa nibo dushaka Uwiteka aramanuka Loti aravuga ati Uwiteka arababwira ati ntabwo byakunda nimufata abakobwa banjye nibyariye muba aribo muryamana ariko aba bagabo b'Imana aba bantu b'Imana nimubareke aba n'abamarayika b'Imana nimubareke ba bagabo muri ako kanya abamarayika babwira Loti bati Loti wikirana n'abifite imibiri
twe dufite umwuka turiho twe twavuye mu ijuru twabaye abantu buntu twanyuje mu ishusho y'abantu buntu kugira ngo abantu bamenye ko Imana ishoboye byose bihore barike barike raz muri ako kanya ugiye gufata umwe urusedo ukamukubita mu maso pa akikubita hasi undi yaje gufata marayika ngo aramukiranya ngo arashaka kumusambanya mu rongore pa urusenda rukamukubita mu maso bose babahuhera mu rusenda mu maso yabo bahinduka inkuze impumye muri ako kanya bose bikubita hasi kubera ubusambanyi bw'i Sodomu ni Gomora kubera kutumvira Imana birarivuga iki muri ako kanya abamarayika babwira Loti bati Loti hunga udapfa babwira Loti ngo hunga udapfa fata uhungana n'umuryango wawe hunga udapfa nanjye hari umuntu ndimo ndabwira kuri kamera y'imemburo ngo hunga udapfa hunga icyaha udapfa hunga umujinyi udapfa hunga ubwibone udapfa hunga amoko udapfa hari ibintu bikwaritse mu mutima hunga udapfa mu yandi magambo umunyarwanda umwe yaravuze ngo amatwi ari mu rupfu ntiyumva rero ndagira ngo amatwi yawe uyafungure neza kugira ngo amatwi yawe abashe kumva icyo umwuka abwira itorero itorero ni inde rya mbere itorero ni umutima wawe itorero ni wowe Pawulo yaravuze ngo mbese ntimuzi yuko imibiri yanyu ari isengero z'umwuka w'Imana mbese ntimuzi yuko imibiri yanyu umubiri wanjye umubiri wawe wowe uyitegereza uri mu Rwanda uri muri East Africa uri muri America uri Canada Australia uri mu bihugu bya Shenge n'ijya no hino mbese ntuzi yuko umubiri wawe ari usengero rw'umwuka wera w'Imana iryo ryo jambo ngira kujyana ku rusengero kubwiriza uyu munsi kuko umwuka w'Imana ari kuri nge iri jambo rifite amavuta bibiliya yavuga Yesaya aravuga ngo umwuka w'umwami Imana ari kuri nge yantumye kumenyesha imbohe ko zibohorwa yantumye kumenyesha imbohe ko zibohorwa kandi no gutangaza umwaka w'imbabazi nagira ngo wakire umwaka w'imbabazi ku buzima bwawe wakire kubohoka mu izina rya Yesu waruhoshe ariko akira kubohoka akira umwaka w'imbabazi akira umwaka wo kubyara akira umwaka wo kuva mu byaha akira umwaka wo kuba ku rugo akira umwaka w'akazi akira gusinya kontara akira umwaka wo gusaba ugatwita akira umwaka akira pokea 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 akira umwaka w'imbabazi haleluya rero mu yandi magambo babwire ngo Imana ibwira Yeremiya iramubwira ngo nakumenye ntarakurema mu nda ya nyoko ngushyiraho ku muhanuzi uhanurira amahanga hanyuma rero Yeremiya aravuga ati genda umwana sinzi kuvuga witeka aramubwira ngo wizane inzitwazo ngo uri umwana kuko ibyo uzavuga byose nijye uzagukoresha uwiteka kora ku munwa wanjye kora ku munwa wanjye kubera mikoro maze wivugire uko niko senga Imana muri aka kanya hari byinshi Imana inyuze mu buzima bwanjye hari byinshi Imana inyereka ku isi hari byinshi Imana inyereka mu bantu hari byinshi Imana irimo iranyereka mu basitari kari talabonesta Imana irashaka gukora ikintu gishya mbese ko kigiye kwaduka ninde wabimenya kugira ngo utavuga ngo narisanzwe mbizi iri ni ijambo Imana ikize ku buzima bwanjye ijambo Imana irizanye mu buzima bwawe Imana ibwira Mose rero ngo mbese Uwiteka yavuze harutahanura cyangwa za harabivugisha Uwiteka atavuze umuntu akaza akavuga ngo Imana yambwiye itamubwiye ariko jyewe noneho Imana yambwiye ndiyo naho hano tugiye guhera pa Imana jyewe yambwiye naho tugiye guhera Imana yiraye mu basitare abantu bitwa basitare turi ku cyumweru muri iki gitondo cya kare abantu bitwa basitare muri iki cyumweru dore ubutumwa turi saa mbiri n'igice z'igitondo abantu bitwa basitare kuri iki cyumweru kuri itariki ya munani muri iki gitondo Imana basi Uwiteka yavuze harutahanura ntawe ijambo waryumvise naryumvise ijambo waryumvise naryumvise Yesu yaravuze muri Yohana 13:14 aravuga ngo nimunyizera mukizera amagambo mbabwira mukizera ibitangaza nakoze mwebwe muzakora ibiruta ibyo jyewe nakoze nitwizera ijambo Yesu yadusigiye tukizera ibitangaza akora ibitangaza yakoze twe tuzakora ibitangaza biruta ibyo Yesu yakoze uko niko yavuze Pastor urambwe ngo Imana igiye kwirara mu basitari mu basitari byagenze ute bigiye kugenda gute oya jyewe ubonye ndasaba Imana ngo Imana izambabare ntibizangireho kuko Imana yanyeretse ibintu bikomeye mu basitari Imana yanyeretse yirara mu basitari
abakobwa b'abastari kazi, abakobwa b'abamisi kazi, n'abarangije manda zabo z'abamisi, abo ngabo abo ngabo abo ngabo, Imana itangiye kubiraramo, Imana yambwiye ngo igiye kugaragara uko iri, bahinyuye Imana, basimbuje Imana, bayisimbuza ubusambanyi, bayisimbuza amayoga, bayisimbuza kwambara ubusa, bayisimbuza biriya bikubusa, Imana yambwiye ngo mbwire abastare kazi ibashyize ku karubanda. Abamisi se bigiye kugenda gute pasi? Umva kubwire Imana irakora ntikora, Imana irakora irashoboye ntishoboye, abamisi bigiye kugenda iravuga ntivuga. Ejo bundi twabonye perekidi afungwa azira ruswa y'igitsina, yewe nabihere kuri ndimba ati mpanura turabyibuka biraza, ndavuga ngo hari n'ikindi, ndavuga ngo hari n'undi mustari ukomeye, hari undi mustari ukomeye muzi nawe Imana igiye gushyira ku karubanda, ni kandi azaza mu cyimbo kimeze azaza afite ikibazo gisa n'icyandimbati, ni kandi kizaruta icyandimbati kuremera. Hashize iminsi mike mwumva ngo plastide ishimwe de donataye muri yombi, hashize iminsi ngahe nyakuba perezida wa repubulika aravuga ngo hari umuntu w'umugabo numvise ufunze, mbibona kuri social media ngo ariko naribu yarabimbwiye, noneho reka ntangaje iki cyumweru kitararangira, turi ku cyumweru itari cy'umunani muri iki gitondo, guhera kuri iyi saha Imana irambwiye ngo hari umustarekazi ugiye gutabwa muri yombi, kandi umustarekazi azashyira ibintu ku karubanda. Nagiye kubona mbona inzandiko nyinshi, mbona uyu mustare afite impapuro nyinshi agenda abantu baterakashe, ngiye kubona mbona abantu basinya, abantu b'abakobwa basinya, mbona abantu b'abahungu nabo bagenda bafata kuri izo mpapuro. Uwiteka arambwira ngo ngiye kubona mbona marayika ufite inkota icyaye ahagaze muri ibyo bintu, arambwira ngo ashyize ku karubanda abastare kazi n'abastare. Kuri iyi tariki ya munani muri iki gitondo hari ibintu Imana yanyeretse bigiye kuba, kugira ngo yambwiye ngo nimba itangaza vitari nijya kuyihamagara ntiwamamagaye, nakubwiye ngo muri iki gitondo ngwino nguhe inkuru itaratambuka. None se pase abamisi ari umumisi ugiye gufungwa? Njyewe nabonye umumisi ariho amapingu, ifoto ye nabonaga ari ifoto y'inzohe, kuko abamisi b'inzohe bose batambutse ari benshi, ariko Uwiteka yanyeretse abakobwa benshi basinya ku mpapuro, kandi abona ngo uwo mukobwa ari kugenda asinyisha abo ngabo, anabona ngo uwo mukobwa mbona umuntu atera amakashe, ngiye kubona mbona uwo muntu watera agakashe, mbona asa n'utorotse ahunze uwo muntu watera agakashe, urabona ukuntu noteri aba ameze, yego nabona ngo uwo muntu afite kashe nk'iya noteri, atera muri izo kashe, atera muri izo mpapuro. Mu yandi magambo bivuze iki? Uwiteka n'abanoteri Uwiteka binjiyemo, abantu b'abanoteri b'imbeho, abanoteri bagenda bakora ibintu by'ubujanjajanja by'ububeshi byo kubeshya impapuro z'impimbano, mbona ibyo bintu byaba bimeze nk'ibihimbano. Ibi bintu biravugwa none se uwo misi vitari niba ufite ibiganiro byinshi, ndabona iki kiganiro gitambutse kuri iki cyumweru kuri uyu munsi w'itariki umunani, ubu none humbabari ukangira neza iki kiganiro wagishyiraho. Uwiteka agiye kwirara mu bastari kazi n'abastari, nanjye ndiwe ariko Uwiteka nabwiye ngo Uwiteka agara nanjye mpagare mu cyo nk'uko Daniyeli ihagaze mu cyo cy'i Yerusalemu. None se uyu mumisi ugiye gufungwa arabafungiwe icyaha kimwe n'icyaha Ishimwe Diedona? Kuko nagiye kubona mbona nabonye ifoto ya Ishimwe Diedona, mbona iraje, ngiye kubona mbona ifoto ya ndimbati ije imbere yanjye. Mu yandi magambo uyu muntu w'umumisi, uyu muntu w'umukobwa, kandi si nawe gusa nabonye bifata abantu benshi mu bakobwa, nabonye abantu b'abakobwa basa n'abajya imbere y'urukiko basobanura ibintu bamwe mbona bari ku mapingu, abandi mbona bababaye, abandi mbona bifashe mu maso, abandi mbona bifashe ku itama. Uwiteka avugana nanjye arambwira ngo Uwiteka akoze umukwabu mu bakobwa bo mu Rwanda, mu bastare kazi bo mu Rwanda, Uwiteka akoze umukwabu mu bagabo bo mu Rwanda, mu basore bo mu Rwanda, hari umukwabu ugiye kuzenguruka kandi uri bufate abantu benshi b'abastare. Pasiteri, ibintu nibisohora tuzaguhitura. Oya, jyewe reka mvuge ukuri, Uwiteka yarirahiye aravuga ngo nitwa ndiho kandi nzahoraho iteka ryose. Uwiteka yarirahiye aravuga ngo yitwa ndiho kandi nzahoraho iteka ryose. Nabonye mu baminsi Uwiteka yambwiye ngo akoze umukwabu mu bastari kazi n'abastari, nyuma yuko Ishimwe Diedona afunzwe cyane, kandi aba bantu bose baraza ku izina rya Ishimwe Diedona, biraza bisirikira muri ibyo bintu. Na abantu se wenda yagiye yakaruswa, na abantu se bagiye bamuhereza pasi z'abo bantu, na abantu byagiye bigenda gute? Ntabwo mbizi, kuko urumva ntabwo Uwiteka yahishuye
ntabwo njya kubaza sinabajije byinshi ahubwo njye nabaje ngo mbese ibi bizagarukira hehe uwavuganaga nanjye yari marayika marika yaje mureba mu maso avugana nanjye arambwira ngo ibi bigiye kuzenguruka mu bastare uwitwa umustare twabonye wese muri abo bakobwa mubona baba misi muri abo bakobwa mubona baba misi aba guhera 2016 na 2789 pa bizamuka byikwita uwiteka agiye gukora makano none se bazaro gufata no kuri misi wa 2022 kandi ari we washyize Diedone hanze uko biri kose ntabwo misi 2022 giye nabonye abakobwa benshi mboni impapuro mboni impapuro mboni impapuro mboni impapuro ibyo mubitege amaso mubirebe neza muzamenya ko uwiteka yavuganye n'umuhanuzi witwa profete imana ifite piece niyo nzi bakuru di pastor karabaye rero ko mbona ibi abastari bari gufungwa cyane pastor nyine urumva baze kumvira imana ngo nimwemera mukumvira muzarya ibyiza byo mu gihugu ariko nimwanga mukagoma ingoto y'uwiteka izabatseba benshi barasengaga nagiye kubona mbona bamwe bari bafite bibiliya mbere ngiye kubona mbona bibiliya bazirambitse hasi barazijugunye zibongeye kubona mbona zabaye impapuroze bacagagura uwiteka arambwira ngo uko bajugunye bibiliya ijambo ry'imana uwiteka ariko agiye kubashyira muri gereza kugira ngo basengereyo niba mara gusenga isengesho bari mu dusho bari muri za prizo bari mu kasho bari muri prizo bazibuka uwiteka uwiteka azabasangayo abagirira ibambe Vitari nta mikino kandi ifite ubu ariko nakubwiye ngo ndi Yosua nubona abantu benshi bagiye ngo pastor Claude ngo ariko ko tubona sa n'ufite amane gisingira amahane Yosua niko yarateye akazi ka Yosua ari ku rwanda ubwambita Nehemiya yaravuze ngo twubakaga twiteguye ku rwanda Nehemiya yaranditse avuga ngo bubakaga biteguye ku rwanda ari Yerusalemu basa ni barati na batobia basenya ba Nehemiya nabo bakitegura papa ariko bakubaka bikazamuka inkike z'i Yerusalemu zikazamuka basa ni barati na batobia abo basenya ariko Nehemiya nabo bari kumwe nabo bafatanyije umurimo w'Imana baravuga ngo nubwo byagenda bite Yerusalemu izubakika nubwo byagenda bite umurimo w'Imana ntuzapfa nubwo byagenda bite nubwo bamwe batabura bibiliya nubwo bajifata bira bakajugunya hariya bamwe bagiye kwibuka uwiteka bagiye guhamagara Imana bagiye kurinda indirimbo amakorasi bayaririndire mu dushu twaribu na polisi abandi baririndire muri gereza amageragere na gutyo babye kwibuka uwiteka pasi nakibaza kino kibazo gufungwa kwa abastari hano mu Rwanda bira ni yihe inyungu bifite mu bwami bw'Imana cyangwa se ni kiye gihombo bitanga mu bwami bw'Imana ni Imana itanga igifungo waruzi ko Imana itanga igifungo hari ikintu Imana ikora kugira ngo yereke abantu ko ifite ubushobozi kuko abantu benshi bimuye Imana bimika ibigirwa mana yego so urumva niba umuntu yari umuririmbyi mu nzu y'Imana niba umuntu yarasengaga agafata bibiliya akajya gusenga uyu munsi wa none akaba yumva ko yakomeye yageze kuri social media yabaye umustare asigaye afata ku mafaranga akagenda akarenga igihugu cy'u Rwanda kuri indege akagenda agatumirwa hirya no hino n'ibiki byose so arakora ku madora arakora ku mayira arakora ku biki akumva kubwa aribwo umustare hari n'abastare bo mu ndirimbo za gospel babada kai muri murashaka kumenya ukuri hari n'umustare Imana yanyeretse w'indirimbo za gospel nawe ugiye kuza muri ibi by'abamisi na gusobanura nawe bizafata cyane kandi byo muzambinya ko Claude ndi umuhanuzi w'Imana ngaho rero karabaye none se n'abantu b'Imana bazaza muri ibi bintu gute kandi hari abantu bafashe hari abantu bafata afashe ibyatsi bafashe bibiliya bibiliya bayishyira hasi batangira gufata afata ibyatsi iyo rero wari ufite ijambo ry'Imana muri wowe Imana yabara kuguha umugati ukava ku mugati waryaga ibishyimbo ukava ku bishyimbo ukajya ku muceri ukajya ku iwari n'inyama ugahita utangira ukibagirwa bya bishyimbo ko nabyo ari intungamubiri icyo gihe uwiteka kwereka ko yitwa Imana ishobora byose ejo bundi wahanuye ubuhanuzi kuri kenzi cyane garasohe ariko se urashaka kumenya iki byarasohoye ngine kitarasohoze ni iki byarasohoye icyagoze uwiteka yabanyina kuko yaramamagaye twaravuganye senga mukozi w'Imana ndasenga ndasenga hari abantu bo babakinisha ubundi ibintu bya mwene Mariya hari abantu babibafata nk'amagambo araho ariko hari n'abamaze gusobanukirwa mwene Mariya nindi umugore umwe witwa Mariya bitaga indaya amaze bamaze kumufata ngo yasambanye bamugejeje imbere ya Yesu abafarisayo bamwambwa ngo mwigisha baramaze ngo mwigisha amategeko ya Mose ategeka iki
ati amategeko ya Musa ubundi ategeka ko ufashwa asambana bamwicisha amabuye none se umugabo wasambaraga nawe we bari bamusize he ruswa ruswa yabayeho kuva kera wabyumvise neza ruswa yabayeho kuva kera bafashe umugabo wasambanaga na Maria bamucisha ruhinga nyuma kwa technique barangije bafata Maria babari bashyira Yesu none se umugore niwe wasambanye cyangwa hasambanye wa musabye bose barasambanye ariko bajyana umugore wenyine imbere ya Yesu Yesu arangije ababwiye ati utarakora icyaha numwe nakore hasi atori buyamutere ugize wese usomye wese agasanga n'umusambanye ruharwa undi ni umunyerari undi ni umujura undi ni umunyamuko undi ni umunyakamere undi ni ugisambo undi ni ibiki boss bayisanga mu kwara abanyabyaha baravuga bati he dukizwe n'amaguru nicyo cyadufasha Yesu aramubaza ngo mugore abakuregaga bari hehe umugore amusubiza ngo mwigisha nta bakiri hano Yesu aramubwira ngo mugore ubwo abakuregaga batakiri hano bwo ntacyo bagushinja nanjye ntacyo ngushinja icyakoza agenda ntugakora icyaha ukundi kwibuka rero neza y'Imana Bibiliya ivuga ngo Maria Yesu ageze kwa Simoni agiye gusura Simoni Maria amenya yuko Yesu yagiye kwa Simoni aravuga ati byaba byiza reka nyure mu isoko njye gutunda amavuta meza y'igiciro cyinshi yo mu gati kitwa Narada iyo usomye ubutumwa bwiza bwa Yohana 12 umurongo wa kabiri niho dusanga ngo Maria ajyana amavuta y'indatira mu icupa yo mu giti cyitwa Narada ayasiga ku birenge bya Yesu koki Maria yari indaya indaya rero buri indaya rero indaya zizi guteka neza indaya zizi gufata neza abagabo batari ababo indaya zikora ibintu bidasanzwe indaya iyo zitese n'ibiryo biranahumura kandi nkubwi indaya indaya va ku ndaya urumva tekereza indaya inyura mu isoko imenya agaciro ka Yesu Kristo wa munsi aravuga ati nubwo uko byaba bimeze kose ubutunzi ntuza bwose ngiye kuwushyira kuri Yesu Kristo ngiye kugura amavuta y'igiciro cyinshi ngiye kugura amavuta y'amayero menshi ngiye kugura amavuta y'amadolari menshi ngiye kugura amavuta y'amanyarwanda menshi ngiye kugura amavuta y'amashiringi menshi arutajyana amafaranga menshi kurusha ibindi byose bibaho nubwo banayagura miliyari zingahe nubwo banayagura miliyoni nubwo banayagura amadolari igihumbi ariko aya mavuta ndayaguze nyajyane ku birenge bya Yesu yibuka agaciro ka Yesu amenya agaciro ka Yesu amaze kumenya agaciro ka Yesu biravuga ngo ajyana ya mavuta ageze kwa Simoni asanga Yesu yicaye hanze Simoni yari yicaye mu irembo ry'umuryango Bibiliya ivuga ngo wa mugore afata amavuta ayasuka ku birenge bya Yesu afata umusatsi we awuhanaguza ku ya mavuta ku birenge bya Yesu Yesu abwira Maria aravuga ngo Maria wari ufite abadayimoni barindwi bakugendagamo ariko kubwa agaciro wamenye ka kuko wasobanukiwe agaciro kanjye kuko wasobanukiwe ubwami bw'Imana ukagura amavuta y'igiciro cyinshi ukayazana ukasuka ku birenge byanjye ukawufasha umusatsi wo ku mutwe wawe ukawuhanaguza amavuta ku birenge byanjye icyari kikurimo cyose karandi nyatsi dayimoni abarozi abakurugaga ibyakugendagamo byose icyatuma gutabyara cyatuma kudashaka cyatuma kubona akazi ukakavaho icyatuma kugambanirwa abagambanyi bose buri nyatsi zose karande na kuzimu byose bikuvuyemo abadayimoni barindwi bakuvuyemo umva Simoni rero w'umunyabugugu Simoni w'umunyabugugu aravuga yibaza mu mutima we aravuga ati ko nazise ko yari umuhanuzi ko narinzi ko ari umugabo usobanutse ari umwigisha uyu mwigisha udasobanukirwa ngo amenye indaya imukozeho amenye indaya isize umutwe ku birenge bye bite Yesu aramubwira ngo Simoni utaravugana kumenyekare mu mutima ibyo utekereza n'ibyo ugambirira uyu mugore yagize agaciro kanini yaguze amavuta y'igiciro cyinshi arayazana asuka ku birenge byanjye afata umusatsi w'umutwe we ahanaguza ku birenge byawe ariko wowe Simoni kuva nakandagira hani wawe umva kuva nicara nkicara hani wawe nta n'agacupa k'amazi yo kunywa wigeze umpereza ariko uyu mugore yamenye agaciro kanjye yaguze amavuta y'igiciro cyinshi yayazanye asuka ku birenge byanjye none Simoni wowe uri umunyabugugu ariko uyu mugore yamenye agaciro uyu mugore azabona byinshi kandi azabona n'ubugingo buhora hari abantu bameze nka Simoni b'abanyabugugu imitima yabo hari abantu bameze nka Simoni batekereza iby'ubugugu hari abantu bameze nka Simoni badatekereza iby'ubwami bw'Imana hari abantu bameze nka Simoni batazi abakozi b'Imana icyo ari cyo hari abantu bameze nka Simoni abo ngabo akazi kabo nako kubara mu mitima akazi kabo ni ukuregurana akazi kabo nako guca imanza mu mitima ariko rero nabo nta bugingo bafite
bene abo nta mugisha bafite, ahubwo ufite agaciro ni indaya yitwa Maria yamenye agaciro ka Yesu. Umva indi ndaya narasoza, indi ndaya yitwa Rahabu. Iyo dusomye Yesu ibice bibiri tuhasanga indaya yitwa Rahabu muri Yeriko. Abagabo b'Imana b'abatasi baragenda binjira mu rwa witwa Yeriko, bahageze biriravuga ngo batunguka ku mugore witwaga Rahabu. Uyu Rahabu yari indaya, yaratunzwe no kuryamana n'abagabo bakamuha amafaranga. Hanyuma abonye abagabo ukuntu ari beza ari n'abarebare, aravuga tuva nagiye ndyambana n'incakarafu, nagiye ndyambana na za mayibobo, ariko uyu munsi ho ndabona ngiye kwakira ibifatika. Hanyuma abagabo baramwitegeza mu mutima, baramubwira bati madamu Rahabu, twebwe ntabwo turi indaya, twe ntabwo dushaka umugore wo kuryamana nawe, twe turi abakozi b'Imana, turi abatasi b'ubwami bw'Imana, twe turi abisiraheli nyakuri, duturutse i Kanani, twinjiye muri Yeriko, turashaka gutata uyu mujyi. Nicyo tugusaba ko wadufasha, kandi nudufasha urabufashisha iyo mu ijuru. Umva uko Mariya Rahabu yabasubije. Rahabu arabitegereza arababwira ati ntabwo nakora icyaha cyo kubagambanira, ikindi kandi ntabwo natinyuka kuvuga ku wasizwe. Muri ako kanya Rahabu arababwira ati rero hano iwanjye hagenda abantu benshi muhuye n'ibibazo. Arabafata bashyira muri purafo, abajyana hejuru muri purafo. Hari abantu rero bafite umutima nk'uwa Rahabu, bari abantu muri jenoside yakorewe abatutsi bagize umutima nk'uwa Rahabu. Bahisha bamwe mu Banyarwanda, bahisha bamwe mu batutsi bahigwaga, baravuga bati twabanye na so, twaragendanye, twagabiranye inka, twasangiye inzoga, twasangiye divayi, twasangiye umutobe bamwe na bamwe. Bati rwose ntabwo twahemuka, nimujye muri purafo hari hejuru. Bene abo ngabo ingororano yabo iri mu bwami bw'Imana. Rahabu ahisha abatasi, bibiravuga ngo mu kanya nk'ako guhumbya haza abasirikare abatasi nanone bo mu rwa wa Yeriko. Baravuga bati Rahabu, Rahabu, twamenye ko hano iwawe hinjiye abisiraheli baje gutata umurwa wacu. Bati Rahabu ati rwose bahageze, murabizi ko akazi kanjye nkora njyewe ndi indaya, murabizi ko abagabo bose baza hano iwanjye bakwigendera. Bahageze bahise baragera, tunaniranwe mu biciro, banze kuba amafaranga mbasaba, baragiye. Cyakoze bavuze ko bagiye kunyura kuri Yorodani, mwihute vuba vuba, murasanga batarambuka Yorodani. Kandi ubwo baravugana abagabo barimo baratega amatwi banwe barumva, kubera ko Rahabu yagize umutima w'Imana, agira umutima wa kimuntu, agira umutima wo kubaha abakozi b'Imana. Abagabo baragenda bafata ubusa, bafasha ubusa. Rahabu aravuga ati mumanuka babahigaga bagiye, batari ko se koje nabahishe mwe muzahembwa iki. Bati Rahabu, Rahabu, nitumara gufata uyu murwa wa Yeriko, igihe ikimenyetso cyawe tuguhaye. Bati uzamanike umushumi utukura ku muryango w'idirishya, uwo mushumi nituwusanga uzamenya yuko ari Rahabu, kandi uzakirana n'umuryango wawe wose nawe uzakira, abazaba bari mu nzu yawe bose nabo bazakira nk'uko nawe wadukijije. Kube iyo yari indaya. Agaciro rero, agaciro ni amavuta, agaciro si amafaranga, agaciro si ibyubahiro runaka, agaciro ni amavuta. Icyubahiro cy'Imana ubwacyo kirihagije. Icyo nakubwiraga rero, Imana yavuze ntawutahanura. Amosi gatatu karindwi ni kwatubwi ngo mbese Uwiteka yavuze hari utahanura. Yeremiya 1:4 ngo nakumenye ntarakurema mu nda ya nyoko, ngushyiraho ko umuhanuzi uhanurira amahanga. Nanjye rero mpanuriye Abanyarwanda, mpanuriye abamisikazi, mpanuriye abakobwa basitare bo mu Rwanda, mpanuriye abasitare bo mu Rwanda bose. Kandi muri abo nanjye ndimo, nanjye ndi umusitari. Umuntu wese ujya kuri kamera wese ni umusitari. Umuntu wese ujya kuri televiziyo nyarwanda cyangwa za TV One n'izindi zose ni umusitari. Umubwiriza butumwa wese wo kuri social media ni umusitari. Ariko Imana yambwiye ngo ikoze umukwabu mu musitari kandi yinjiyemo, kandi byaje bitari ibi birangiye mwabonye. Hagiye kuza ibindi bishyashya cyane. Uretse ubu buhanuzi bwerekeranye n'abamisi cyangwa se n'abasitari kazi b'abakobwa, ni nta yandi makuru yandi Imana yaguhaye wenda ntabwo jyewe ndi umupfumu ngo mvuge ngo ibi bintu bimeze gutya na gutya. Imana Bibiliya ijambo yavuze ngo mbese Uwiteka yavuze hari utahanura. Ibyo yavuze rero nibyo navuze, ibindi naba ngiye kugerekera Imana. Kandi Imana yabwiye Yeremiya iravuga ngo nzakoza isoni abitwa abahanuzi bahanura ibyo ntabatumye, bagahanura ku bw'inda zabo, rero si impanura ku bw'inda yanjye. Ikibazo cy'amatsiko, Bamporiki akimara gusaba imbabazi yanditse kuri Twitter agisaba nyakubahwa Perezida imbabazi ndetse n'Abanyarwanda muri rusange. Abantu bagiye bandika comment bavuga ngo imbabazi z'Uwiteka ndetse n'ababifite mu nshingano zikubeho, abandi bati ni umunyafu w'Imana, abandi bati Imana ikugirira ibambe. Nakibaza ngo ese nta kintu Imana iraguhishurira kuri Bamporiki Edouard? Ibyo ndabitanga nk'ibitekerezo bisanzwe, ntabwo ari iby'Imana yampishuriye. Buriya mu itegeko nshinga ry'u Rwanda no mu mategeko ahana ibyaha mu Rwanda
harimo ko usabye imbabazi agabanyirizwa ibihano. Rero iyo umuntu yasabye imbabazi baca umugani mu Kinyarwanda ngo ukomye amashyi ntibakubitaho. Mu yandi magambo buriya Bamporiki yaranavuze ngo ndatakambye, ntari ijambo ufite ryo kuvuga ndatakambye. Gutakamba no kuvuga ngo ngukomeye amashyi niwo mfite ububasha bwose. Buriya yaravuze ati nyakubahwa, yaravuze ngo nyakubahwa umukuru w'u Rwanda. Naburanye nakiranye n'umutima cyane sanga ntariceceka nakira indonke ariko ndigaye hari iri jambo ufite ndatakambye. Rero buriya iyo umuntu agupfukamiye cyangwa akaryama hasi utanaha muryamishije babivuze ngo simfite imbaraga za kurwanya, cishijwe bugufi n'icyubahiro ngushye nkugomba. Mbabarira, ndakwinginze, mbabarira. Rero urumva umubyeyi itekahora ari umubyeyi. Nanya kwa President wa Repubulika rero ni umubyeyi. Kandi Bamporiki Imana izamuha imbabazi. N'igihugu kizamuha imbabazi. Kuko yasabye imbabazi umukuru w'u Rwanda, asaba n'imbabazi n'abanyarwanda bose ko yahemutse. Ku kintu yari asanzwe azi nawe ko ari icyaha. Aravuga ati nahemutse, namenje. Ariko imbabazi z'Uwiteka n'iz'igihugu n'abanyarwanda bose zimbonekeho. Asaba imbabazi. Rero sinavuga byinshi kuri ibyo. Icyo nzi ni uko Imana ni inyambabazi. Abamucira imanza n'abamutega imitego n'abagira gute bose nta utanyagirwa, nta utavirwa. Imvura iramutse iguye, iyo imvura iguye ntireba ngo uyu nguyu, ntireba uyu, oya. Imvura ntitoranya, imvura iguye hose. Iyo agace iguyemo kose umuntu ari hanze iteka aranyagirwa. Rero uzi ko atanyagirwa kereka wageze irusororo, uwo ngo ntakinyagirwa kuko yamaze kunyagirwa ategereje umuzuko hanyuma kugira ngo azacirwe urubanza n'abandi bose. Ariko umuntu akiri ku isi ntawutanyagirwa. Bamporiki rero Imana imugirire ibambe n'igihugu kimugirire ibambe kuko yemeye icyaha gisabira imbabazi. Kandi nibwira ko Imana n'inyambabazi, buriya umukuru w'igihugu ahagararira Imana mu gihugu. Rero umukuru w'igihugu ni umubyeyi kandi n'abagenza cyane n'abashinja cyane bose n'urukiko. Iyo umuntu yemeye cyangwa agasaba imbabazi agabanyirizwa ibihano. Rero Imana imworohereze kandi n'umwifuriza ibyiza wese nawe azabona ibyiza. Umwifuriza inabi, iyo wifurije ineza mugenzi wawe ukikugeraho, wamwifuriza inabi icyo wifu icyo ubiba cyose nicyo nawe usarura. Rero ababibi bibi kuri Bamporiki be kubibi batazamusarura ibibi. Kuko nta kure guhari Imana itavana umuntu, nta nakure guhari Imana itageze umuntu muri byose. Imana ibahe umugisha. Yego, Imana iguhe umugisha Pastor. Reka tugusabe nimero za telefone. Telefone ni 0782 51 15 97. 0782 51 15 97. Kandi uwumva wese ahatwa n'umwuka w'ijambo nabwirije. Nisi umuka ahamagare kuri iyo telefone mubwire cy'Imana ivugana nawe. Murakoze cyane. Twasenga. Yego twasenga. Data mu izina rya Yesu, uwera uhora wera, uri yera uzahora wera iteka ryose. Wabwiye Mose ngo witwa Imana yasogokuruza Aburahamu, uramubwira ngo witwa ndiho uzahora iteka ryose. Ducishijwe bugufi n'ijambo ryawe rero kuri buri muntu wese ukurikiranye Impemburo TV, ngwino ugaze kandi utegeke kukuri Imana ireba mu mitima ya buri umwe wese. Uri Imana idahishwa, abantu bahisha abandi, abantu bagira amabanga ntibayamene, ariko wowe buri banga ryose ryo mu mutima buri muntu ibyo akora byose ngo byabere mu rwihisho uzabishyira ku karubanda. Ngwino rero mwami Imana wigaragaze, garagaza icyo wavuze kuko ijambo wavuze kuko ari nta jambo uvuga ngo rihere. Ayo ni amagambo umusaza Zakariya yavuze amaze kumenya yuko isezerano ryawe nubwo ryatinda ariko ridahera. Umaze kumwana w'umuhungu witwa Yohana yarabumbuye, yari ikiragi aravuga kandi yabaye ikiragi kuko yari yasuzuguye ijambo ryawe, yasuzuguye ubuhanuzi bwawe. Nyuma mareka muhindura ikiragi aramwe ngo uzongera kuvuga ari uko umwana yabonetse. Amaze kuboneka Yohana muri ako kanya Zakariya aravuga, aravuga ngo menye neza yuko ari nta jambo Imana ivuga ngo rihere. Nanjye muri aka kanya nzi neza ko ari nta jambo Imana uvuga ngo rihere. Uri Imana ishobora byose witwa ndiho. Rero ngwino ugaze kandi utegeke ku Impemburo TV, buri umwe wese ufite ikibazo umworohereze kandi umugire neza ku munsi w'umuzuko. Abasinzira bizeye abo tuzababona, abakiri mu isi natwe uduhe kukuranya no kuguhimbaza, uduhe kuzinukwa icyaha n'igisaba cyo. Ni mu izina rya Yesu dusenze twizeye, amena. Imana ibahe umugisha.